ibitabo bigoye ari kubiga ngo uve ku bigoye nako kari note no kurya yuko nawe uryoha mukanya popera anakugira ukawaza mukanya bindi ko biza reka ko twabaye me Sheri jana twende kwa ndeva byote. Niko tatu lolo tatu hizo mnakariste wewe. Kwa njole za mungu tatu. Ukigereza gitege tukahehe. Ikicho tujita mubiko tujita mubishaje kamuzabe. Imchana Onge. imchana buryo shaka mutenda kafu. Bakora kuri uyu Mutenda kafu. nakakora tabo nakora umutima Umwe ukunda nje ndagusonga umugabo akora kuri uyu mutima Aka mama niwe muhari musangira musangira ariko mushira ukasho bana abashitsi bashaka kitakuta ni kwanduru witwande indurundi yawe idurungi naturumba hundo no reka tuweka tubisengera ibiryo kuko wabona indurundi reka dusengera bino biryo ntabwo musangira itomba magana te mutajyana indurundi reka tubisengere uri kumva ndakuramukanya shingi fane nisengera ibirwa tudasenga ndakuramukanya tugasengesho mbere yo kurya ndakuramukanya shingi Mwizine mama gweje yagutaye mu bigori yahebuje abagore bose ibiryo tukabirya tukanezerwa ibigo tukabirya tukanezerwa amen mu izina rya Yesu na Kristo Kristo mwijuru asingizwa aguhonde aguhonde Yesu aguhonde ni ubugarisha uba magana cyenda akatora cyane magana cyenda iki n'ibindi yewe rero njyana niko ndabona abavumba ari benshi reka nijyanire imboga zanjye nawe ndababwira tujyanire ibiryo byacu abavumba babaye benshi cyane sinabona bidahaga navuye ko ibyana bidahaga cyane agiye ndabizi sawa sawa habe no kumva intebe ngari kuramba Urabo